Mwese ashimwe bene data nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ubuntu n'amahoro bye bibane namwe ni mwene data Lambert Bariho ubasuhuza kandi mbifuriza amahoro y'Imana kuri uyu mugoroba rero ni jyewe uza kubagezaho ijambo ry'Imana aho nifuza gusangira namwe amagambo Imana yashyize ku mutima nifuza ko tuza kuganiraho burya mu buzima bwacu bwa Gikristo cyangwa se mu buzima bwacu bwo mu rusengero hari igihe dukurikira Imana ariko dufite ibyo tuyitezeho ugasanga dufite ibintu runaka ubwo nkurikira Imana bigomba kugenda gutya ubwo naje gusenga bigomba kugenda gutya ubwo nakijijwe bigomba kugenda gutya ariko burya hari igihe twirengagiza yuko burya Imana nayo ibifite nayo ibyidutegerejeho ingorane rero ziba ibyo twari twiteze ku mana tutabibonye hari igihe bidutera kwitotomba hari igihe bidutera kumva twirevorse rimwe na rimwe tukumva nta n'uburenganzira ifite bwo kutubwira ibyo iri kutubwira muri iki gihe rero aho turi kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga kongera kuyigarukira iki Imana yanshyize ku mutima tugiye kuganiraho no gutekereza ku ijambo rivuga ngo rekeraho kujya impaka n'Imana ahubwo yigarukire rekeraho kujya impaka n'Imana ahubwo yigarukire nkuko nari nabivuze hari igihe bitewe n'ibyo twiteze ku Mana bitewe n'ibyo twari twiteguye bitagenze wenda uko twabishakaga bitagenze wenda uko twari tubyiteze hari igihe bidutera kujya impaka n'Imana ntabwo rero turi twenyine mu buzima bwo kujya impaka n'Imana n'Abisirayeli nabo banyuze mu bihe bitandukanye byagiye bituma rimwe na rimwe aho kumva icyo Imana iri kuvuga bagiye bajya impaka mu buryo butandukanye ndaza kwifashisha amagambo tuza gusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Malaki turi buze kusoma mu gice cya gatatu ariko ndagira ngo mbanze mvuge context y'aya magambo kugira ngo bize kudufasha kubyumva Abisirayeli Imana yabakuye mu Egiputa ibaha igihugu cy'isezerano ariko irangije irababwira ngo nubwo mbahaye iki gihugu hari icyo mbitezeho nuko munyumvira nuko mugendana nanjye yabivuze mu bahanuzi batandukanye mugendane nanjye mwicisha bugufi kandi mugendera mu buntu bwanjye ariko iranababwira ngo condition zo kuba muri iki gihugu nuko muzumvira umunsi mutumviye muzirukanwa mu gihugu nari narabahaye bityo mujyanwe nk'abanyagi Abisirayeli bagize ngo Imana yarakinaga ariko mu by'ukuri ntago Imana yakinaga babayeho ubuzima butandukanye bakakunda Imana uyu munsi ejo bakayivaho Imana ikabohereza abahanuzi ikababwira iti nyamuneka nimugaruke nimusubire mu murongo rimwe na rimwe bakagaragara nk'aho bagarutse ariko ikindi gihe ugasanga birangiye bongeye kujya kure yayo igihe kiza kugera Imana irababwira iti noneho niba mutagarutse ngiye kubareka mujye mu bunyage nkuko byari byaravuzwe bihera kubabaga mu majyaruguru ubwami bwa Isirayeli hanyuma igihe bujyanwa n'Abasiriya ariko haza no kuza igihe cyaho n'abari batuye mu Buyuda aricyo gice cy'amajyepfo nabo baje kujyanwa mu Buyuda bamaze imyaka 70 nkuko Yeremiya yari yarabihanuye baza kugera igihe baragaruka nkuko ijambo ry'Imana ribitubwira mu gihe rero bari bagarutse bafite expectations zitandukanye bafite ukuntu batekereza Imana bafite ibintu runaka bategereje ku Mana ku buryo bimwe bitagenze uko babitekerezaga batangiye kwitotombera Imana batangiye kujya impaka n'Imana iyo usomye iki gitabo cya Malaki usanga igice kinini kigizwe na mwene izo mpaka aho Imana ibabwira iti nyamara dore uko mbona ibintu bo bakavuga bati ibyo suvuga ni ibiki kubera ko ntago babyemera biturutse muri expectations bari bafite nko mu gice cya mbere urugero Imana irababwira iti nyamara burya nabakunze guhera kera cyane bakavuga bati ariko se wadukunze gute nta rukundo rwawe tubona kubera ko natwe niko tujya tuvuga mwami iyaba wankundaga iki n'iki n'iki n'icyabaye
ariko Imana irabwira iti ari oya mwibirebera muri mu byo muri kuba mu munsi ni mubirebere no mu mateka murebe urukundo rwanjye uburyo nabakunze guhera no kuri sogokuru wanyu ari we Yakobo naramutoranyije aho gutoranya Esau murumuna mukuru we ariko ni mwebwe natoranyije bati oya ibyo ntago tubyumva Imana ikabwira iti ariko se kubera iki mutanyubaha bati ariko se wowe ntitukubaha gute bagiye bajya impaka n'Imana mu buryo butandukanye uko Imana yagendaga ibabwira reka rero tuze kureba mu gice cya gatatu aho noneho Imana yababwiye amagambo akomeye ari nayo tuza guheraho tuvuga kuri iki kintu Imana ishaka ko tugeraho cyo kurekeraho kujya impaka nayo ahubwo tukayigarukira turasoma muri Malaki gice cya gatatu turahera ku murongo wa gatandatu hanyuma turaza gusoreza ku murongo wa 18 ushatse wakomeza ugasoma icyo gice cyose ariko ndashaka kwibanda cyane kuri iyo mirongo isa naho hari miremire ariko ndayisoma yose kugira ngo idufashe kubera ko hari mwibyivugira ubwabyo ndasoma muri Bibiliya ijambo ry'Imana rifite ikinyarwanda benshi tubasha kuba twakumva ijambo ry'Imana riravuga ngo Uhoraho aravuze ati Jyewe Uhoraho simpinduka kandi namwe ntimwahindutse ngo mureke kuriganya nka sogokuruza wanyu Yakobo kimwe na sogokuruza mwateshutse amabwiriza yanjye ntimwayakurikiza Uhoraho nyiringabo aravuze ati nimungarukire nanjye nzabagarukira nyamara murabaza muti twakugarukira dute nawe ati ese koko umuntu yakwima imana ibyayo nyamara mwebwe mwarabinyimye ariko murambaza muti twakwimye iki mwanyimye kimwe cya 10 n'amaturo nuko rero mwebwe abisirayeli mwese umuvumo uzabokama kuko mwanyimye ibyanjye Uhoraho nyiringabo aravuze ati ngaho nimuzane kimwe cya 10 gishyirwe gishyitse mugishyire mu bubiko bw'ingoro yanjye kugira ngo ibemo ibyo kurya ngaho nimubikore murebe ko ntazagomorora imigomero y'ijuru nkabasenderezaho imigisha myinshi cyane nzabuza inzige kwangiza imyaka yanyu kandi imizabibu yanyu ntizongera kurumba amahanga yose azabita abanyehirwe kuko igihugu cyanyu kizaba kiguwe neza rwose uko niko Uhoraho nyiringabo avuze murongo wa 13 Uhoraho aravuze ati mwaranyivovoteye nyamara murabaza muti twakwivovoteye dute mwaravuze muti gukorera Imana ntacyo bimaze twakurikije amabwiriza yayo kandi twagaragarije Uhoraho nyiringabo ko twibabaje tukihana ariko ibyo byose ntacyo byatwunguye ahubwo twe tubona abirasi ari bo banyehirwe n'inkozi z'ibibi arizo zimererwa neza niyo bashotoye Imana ntacyo bibatwara nuko abubaha Uhoraho baraganiraga nawe akabatega amatwi akumva ibiganiro byabo maze abamwubahaga bakamutinya amazina yabo yandikwa imbere ye mu gitabo cy'urwibutso Uhoraho nyiringabo aravuze ati bazaba abanjye bwite ku munsi ntegura nzabagirira impuhwe nk'uko umubyeyi azigirira umwana we umukorera bityo muzongera mumenye itandukaniro riri hagati y'intungane n'abagome niriri hagati y'abankorera n'abatankorera Imana yacu ishimwe n'amagambo maremare ariko nifuza kuvugaho ibintu bikeye ijambo ry'Imana riri kutubwira ibyo navugaga by'uburyo rimwe na rimwe Imana itubwira natwe tukumva turayiburanya mu mitima hari igihe usanga ndetse bigera n'ahantu ugasanga nubwo tuvuga ko turi mu nzu yayo nubwo tuvuga ko tuyikorera nubwo tuvuga ko turi abakristo twakijijwe turi kugendana nayo ariko ugasanga ni bya bindi by'amaburakindi hari umuntu twaganiraga arambwira ati none se ubundi hari cyo watwara Imana mbese ni nkaho ibyivuga kubyumvira n'ukubura uko umuntu agira ariko mu byukuri ari mugenzi wanjye sinayumvira Abisirayeli rero nabo bari barageze muri mwene aho hantu
baravuga bati Imana yababwira bakavuga bati ariko se wowe ibyo uvuga urabivana he bimwe mu byo bavuza ha rero nibi Imana yarababwiye ngo dore mumeze nk'abasogokuruza nabo ntago bajyaga bumva batari ko ibyuzanye nibiki Imana irababwira iti ariko mwangaruki aho kuyigarukira irababwira ni mungarukira nanjye nzabagarukira barabwira bati ariko turakugarukira ubundi haraho twagiye ibyo nibyo bisubizo rimwe na rimwe tujya duha Imana ikavuga iti ni igihe cyo kongera kungarukira tukayibwira ngo haraho twagiye ibi nibyo bihe tugezemo uku ni kuba Kristo bugomba kubaho muri kino gihe ariko Imana yivuga ngo nyabuneka nimwongere mungarukira aba bantu rero nabo bateje amahane baravuga bati ariko twaguhungiye twagiye ko numvuza n'ibintu byinshi cyane ariko Imana irababwira ngo reka mbaye nk'urugero ibyo yababwiye ntabwo ari byo byonyine bari barayiretsemo bari baragiye kure yayo yabahaye urugero rumwe irubaha mu cyacumi ndetse n'amaturo ntabwo wenda shaka kwigisha ku cyacumi nubwo kugitanga ari byiza nubwo no gutanga amaturo ari byiza nabyo ni urugero rw'uburyo twagarukira Imana ry'uburyo tugomba kugarukira Imana ndaje mbihuze n'ibindi ngiye kuvuga ariko ibaho urugero yababwira iti burya hari umuntu wakwima Imana ibyayo atari ko mwe mwarabishoboye mwanyimye kimwe cyacumi n'amaturo kubera ko kutanga icyacumi ukutanga amaturo biba bivuga ngo hari Imana nemera hari Imana nemera ko ari yingize nibyo ntunze byose nibyayo ngiye gukuramo kimwe mu icumi ngiye gukuramo bimwe mbitange nk'ituro kubwo kubwira Imana ngo Mana warakoze kuba ari wowe umbeshejeho Imana rero yababwira iti ako nakagero gato ndi kuba ariko ntimutekereze ko kadafite implication nyinshi icyo yashakaga kubabwira kinarenze n'amaturo kwari kubabwira ngo namwe ubwanyu muri abanjye namwe ubwanyu ubuzima bwanyu ibyanyu byose ni ibyanjye ariko mwamaze kubigira nk'aho ari ibyanyu nta ruhare nkibifitemo nta jambo ngifite muri byo ni ibyo twari twaremeranyije by'icyacumi n'amaturo nabyo mwarabiretse ariko Imana ikavuga ngo nyaboneka nimungarukire ariko ibahaye urwo rugero kugira ngo bamenye ko hari ibyo bavuyemo ijambo ry'Imana riratubwira ngo burya aho ubutunzi buri bw'umuntu buri niho n'umutima uzaba niba tudashyigikira umurimo w'Imana burya n'umutima wacu ntago ububiriho niba tudaha Imana tutihaye Imana tudatanze n'ibyacu burya n'umutima wacu ntago uburi muri ibyo bintu ushaka kureba ikintu umuntu hagaciro uzarebe aho ashyira amafaranga ye aho ngaho ashyira amafaranga icyo atangaho amafaranga menshi nicyo kizakwereka ko akunda ikintu runaka nkunda kugura ibitabo kubera ko mbikunda ariko ntabikunda sinabigura sinabitangaho amafaranga so icyo rero rwa rugero Imana ibahaye irababwira ngo nimurebe aho muri gushyira ubutunzi bwanyu ariko icyo yashaka kubabwira kirenzeho ko ari kuvuga ngo namwe ubwanyu muri abanjye ariko muravuga ngo ntabwo muri abanjye ni nayo mpamvu nibyo bindi mu binyima ikindi yababwiye gikomeye irababwira ngo erega murananyivovotera mukavuga ko kunkorera ntacyo bivuze akavuga bati twakoreye Imana ariko ntacyo byatumariye twakurikije amabwiriza yayo ariko nta nyungu twabonyemo twarayigarukiye ndetse turiyiriza tuyereka ko twibabaje ariko bisa naho twabikoreye ubusa aha niho ujyuhura n'umuntu akavuga ati ubusingisenga ese kubera icyo utagisenga ngo n'ubundi Imana izabigira uko ibishaka izabikore uko ibishaka ariko ntabwo ari yo mpamvu yo gusenga ntago dusenga ngo duhindure ibitekerezo by'Imana dusenga kugira ngo dusabane nayo tumenye ikiri kuvuga bityo tubashe kugendana nayo kubera ko n'umubyeyi ntabwo umwana azi imbere y'umubyeyi aje kugira ibyo amusaba no guhindura ibyemezo by'umubyeyi ahubwo asabana n'umubyeyi kugira ngo amenye icyo umubyeyi atekereza bityo n'umubyeyi amenye icyo umwana atekereza bityo babashe kubana nk'abantu bafitanye umubano ariko bo baravuze bati oya abayisiraheli baravuze bati twaribabaje ariko bisa nkaho ntacyo byabwiye Imana ariko Imana yivuga ngo nyamara muranyivovotera kubusa bageze naho bayibwira ngo kugukiranukira ntacyo bimaze abirasi nibo banyamahirwe nibo baguwe neza ibise twe ntitujya tubivuga kavuga ariko kubera iki muri ibi byose ariko nkabona umuturanyi wanjye utanasenga utanakora ibiki dore ni uguwe neza dore ni umerewe neza oya amerewe neza se uzi ibyo atahasanga uzi biri mu mutima we
kuko utabizi rero witangira kwita imana ko ari yo nyabinyoma kubera ko gukiranuka bifite icyo bimaze ndetse abantu bagera naho bayibwira ngo hari inkozi z'ibibi ngo nizo zimererwa neza ikintu gitangaje rero cy'iki cyanditswe twasomye ni ikinyuranyo bagaragaza abo bivovotaga abo ngabo bari batemeranya n'imana hari abandi bemeranyanaga nayo hari abandi imana yavugaga bakumva ndetse ntibumvire gusa imana ahubwo bakagira n'uburyo babiganira hagati yabo abo rero nibi ijambo ry'imana ryavuze ngo abo bubahaga uwiteka ngo baricaraga bakaganira kubera ko bayubashye bayigarukiye bayihaye agaciro bazi ko ari abayo bayihaye byose ngo abo ngabo rero kubera ko bubaha uhoraho baraganiraga ngo ibitabo bikabumburwa ibiganiro byabo bikandikwa icyo nicyo nange nkwifuriza icyo nange nicyo nisengera ngo ngere ahantu ikiganiro cyanjye ibyo nganira nabandi kubera kubaha imana byandikwa mu ijuru ariko ikindi kiri muri iki cyanditswe havuze ngo amazina yabo yandikiwe imbere y'imana mu gitabo cy'ubugingo bivuga iki bivuga ngo ibyaba abantu ibigereke ubuzima bwabo ntabwo ari iby'iki gihe gusa ahubwo nibyiteka ryose bafite ibireba ibirenze bwa buzima turangiza iyo tugiye rusororo bagiye kudushyingura oya bafite ibitabo by'urwibutso byanditswe ariko namazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo kubera ko ibyerekeye ubuzima bwabo birenze gusa ibyo muri ubu buzima ikindi rero no kuwiteka yavuze ngo muri icyo gice twasomye hajya kurangiza ku murongo wa 18 Imana ikababwira ngo ngiye gushyiraho itandukaniro ibyo byose bimaze igihe bivangavanze abasa naho bankurikira n'abatankurikira bose basa naho bavangavanze n'abankurikira basa naho bavangavanze Imana ikavuga ngo nimungarukire kubera ko ngiye kugaragaza itandukaniro itandukaniro rimeze gute rero hagati y'intungane n'abagome bivuga abakiranutse nabandi baraho ngaho bakiranirwa bigendera uko bishakiye abankorera n'abatankorera Imana irifuza gushyiraho itandukaniro Imana irifuza kugaragaza itandukaniro niba iri kuvuga ngo tuyigarukire nuko itifuza ko twajya mu ruhande rubi nuko itifuza ko twaba mu nkozi z'ibibi ahubwo twaba muri babandi ibitabo by'urwibutso bibumburwa iyo baganira muri babandi ibitabo by'ubuzima cyangwa se igitabo amazina yabo yanditse mu gitabo cy'ubugingo imbere y'Imana icyo ni cy'Imana yifuriza buri wese muri twebwe ariko bigatangirana nawe bigatangirana nanjye turakomeza duharirane n'Imana impamvu numvise nkwiye kuvuga kuri aya magambo nuko ibi ntago ari ibintu dukora mu buryo bweruye ni ibintu dukunze gukora mu mitima yacu tukajya impaka nayo ikavuga ariko ibi nabyo birarambiranye ariko ubu nta kindi cyabaho ariko subwira ashaka ko tuyigarukira gute ariko niba Imana ibivuga ni ukubera ko ibifite ku mutima twirinde rero kumera nk'aba banyayisiraeli mu gihe cya Maraki bagiye impaka nayo ahubwo tube muri aba ngaba bayubahaga bityo baganira ibitabo by'urwibutso bikandikwa ndetse n'amazina yabo akandikwa mu gitabo cy'ubugingo icyo nicyo mbifuriza kandi nanjye nicyo nifuriza ubuzima bwanjye ndetse n'abanjye bose reka rero dufata akanya dusenge tugana ku musozo w'inyigisho ari kutekereza ku cy'Imana ivuganye nawe Mwami Imana turagushimiye kubw'amagambo utubwiye muri uyu mwanya turagusabye ngo tubabarire babarire aho uvuga aho gutega amatwi kubwo kukubaha tugashinga ijosi ndetse tukumva dufite impamvu zo kugusubiza no kujya impaka nawe tubabarire aho twabikoze mu mitima yacu tubabarire aho twabikoze mu buryo bweruye ariko mwami twongeye no kukubwira ngo utubabarire kuko izo mpaka zatujyanye mu kumva tutakira abawe mu kumva ibyacu bitakira ibyawe mu kumva twihagije mu kumva hari ibindi byaduhaza bitari wowe mwamutubabarire kandi turagusabye ngo wongere kutwakira kuko twifuza kukugarukira reka tukugarukire twebwe ubwacu n'ibyacu byose n'abacu bose mwami
bibi byawe bibe ibiguhesha icyubahiro. Ni wowe turangamiye, ni wowe twifuza ko watubera Imana. Tubabarira izindi mana twagiye twemerera, zikaba arizo zituyobora, zikaba arizo zitugenga, akaba arizo twinvestisamo. Uyu munsi turagusabye ngo tubabarire, ariko wongere kutwakira mu bikari byawe. Senge abumvise iri jambo, senge nanjye ubwanjye, mwami ngo udufashe twese kukugarukira, kugira ngo tube muri ba bandi ugiye kurobanura, muri ba bandi ugiye gutandukanya hagati y'abakiranutsi n'abagome, hagati y'abagukorera n'abatagukorera. Reka umvise iri jambo wese abe mu gice cy'abakiranutsi, reka umvise iri jambo wese abe mu gice cy'abagukorera. Urakoze mwami Imana, kuko ni wowe ufite icyo uri gukora mu buzima bwacu. Twumvira ijambo, ni mu izina ryiza rya Yesu tubisabye twizeye, amen. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.